Umugabo wanjye abaye Ivete, Ivete, va hano hakigoryi, umbwire ikintu nkorera umugabo. Byahiye, byahiye, muze murye. Bose se karyama. Umugabo wanjye umugize ute, Ivete? Kari wamuzaniye intebe, umugabo Kandi wanjye njye umugize ntetse, ute? mabuja. Hano? Umugabo wanjye umugize ute? Ngiye kandi ntetse, ntasinziriye se? Chéri, mana. Bose. Umugabo wanjye umugize Yewe ute? bose, yewe, reka tumukangure bose. Umugabo wanjye. Bose, jyewe ndatetse, nanjye kubabwira ko bihiye. Bose se arasinziriye? Hamagara Miranda. Mabuja, reka nigendere ahubwo ubwo. Hamagara Miranda, umugabo Ii, wanjye. Reka nyihamagare. Chéri, wakangutse? Mpamagaye, ndaje mpamagaye. Chéri, wakangutse? Umugabo wanjye, mana we! Chéri, wakangutse wowe? Umugabo wanjye. Malaika, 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 njye mfite akamalayika, malaika, malaika, ah, ah. Malaika, bivuga kenshi. Oh, yeah. Boss, mwaramutse. Mwaramutse. Ko mwambaye neza? Akoze. Nakoze gusa boss, nta n'ijana. N'ingaruka. Nahise boss. Boss. Si ugiye ubona ntari umuntu wasuhuza basi. Mwaramutse. Hari ikintu ukeneye? Mbese wamaze no mu ntoki. Ntabwo nkeneye, nakerewe ngiye mu kazi. Nahise boss, ni ukuri njyewe. Nahise ubu nsa nabi. Njyewe nakerewe. Boss, basi jye reka mbasuhuze. Oya. Nahise boss. Boss. Nyabukuru yakeye kujya mu kazi. Kandi mwirebe. Boss, mwiteho. Sawa, nakoze. Undi kutanansuhuza. Nzaguma muri uru rugo basi nta no kunsuhuza. Nkunda umuntu we. Nzabigira hano nawe. Ive. Karame, mabuja. Ese Ive, wabaye iki? Ko mama nuba wivugisha, ntugikora akazi neza, ngaho ibintu byose byarahindutse, wabaye iki? Mabuja, ariko akazi kanjye ngakora neza. Reba, ibintu byose byarapfuye muri uru rugo, usigaye wirirwa wigunze, utekereza ibintu byinshi. Ni akahe gasore kari kugushuka muri iyi minsi? Ntabwo njya mu basore. None se ko mba mbona nyine utameze neza? Erega mabuja, iyi si sinzi ukuntu iteye. Byakugendekeye gute kutajya unabingura basi ngo nkugire inama nk'umuntu mukuru? Mba mbona isi abantu babo atari beza. Ninde wakuvuze nabi? Mabuja, ntacyo nyine mwige nakugira mu kazi, ntacyo, ndaje nikosore. Ntuzongere kujya wicara wigunze, ntabwo ari byiza nk'umwana w'imfubyi. Ukore akazi kawe neza, sawa? Mwirinde. Sawa. Muze mwiriwe. Mwiriwe. Ngize Imana ndakubonye. Nagushakaga. Mwashakaga? Ni ubuhoro? Yewe, sinzi niba ari ubuhoro cyangwa ari ubuhororo, kimwe muri ibyo. Niba bunabaho ubuhororo bubaho. Ubuhoro? Eh. Kandi ntabwo nzi. Se muze, buriya ko ukuze kandi amakuru mfite hano muri ino karitsiye, barambwiye ngo ujye utanga imiti yo kurogora. Imiti ndayitanga yo kurogora. Yego. Abantu bagakira. N'abapfuye bakazuka. N'abapfuye. Imana izabazura abapfuye, sinjye wabubishe. Ese ugutanga imiti imeze gute, muzehe? Ni iyo kurogora abantu. N'abarwaye ibirwara bya danger bya danger. Byose ndabivura. Ariko mfite ikibazo, muzehe. Ni ikibazo cy'isi kandi ugira? Yewe, sinzi kubikubwira niba utazamvamo. Ariko ndabona ushobora kuba uri umuntu mukuru ugira ibanga, nk'umuntu unarogora ajya agira ibanga. Nibyo, ndabyemera. Ariko ntabwo ndi bubikubwira. Ahubwo muzehe, buriya ubwo urogora ntiwanaroga? Reka, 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 reka. Buriya nta miti yo kuroga ugira? Ibyo si ntayo ngira. Ntabwo njya numva hariya kwa ruriya rugo. Hehe, muzehe? Hariya kariho bagira imiti yo kuroga. Kwa cya gikecuru? Eh. Ko bari bakundangiye se ngo Oya. urarogora? Uwo ntawe ngira. Uriya mukecuru se arawumpa? Arawuguha. Ariko niba musangayo simbizi. Ntabwo azabivuga se, muzehe? Nabwirwa n'iki ibanga rye? Ese ahubwo muzehe, ntabwo muri inshuti ngo mbe nagutumayo? Oya, nta bucuti ngirana nawe. Mana yanjye, cya gikecuru se ubu ngubu kimvuyemo. Umva muzehe, umva nkubwire utaragenda, hatazagira n'umuntu nabwira ko twahuye. Ntawe nabibwira. Nizere ko ari ubwa mbere ubwa nyuma umbonye mu maso yawe, utazanavuga ko unyibuka isura. Yesu we. Ngaho muze, genda, niba ntabwo ufite genda ntacyo. Ntabwo ngira ta. Genda, ndareba ukundi mbigenza. Ujye gushakira ahandi. Mana yo mu ijuru we, Mana yanjye, uyu muzeze ko ari we nari nizeye, noneho ndabigenza gute ngo kiriya kigabo gipfe? Ariko ntacyo, ubwo ndangiye kuri uriya mukecuru, nimbubura yo nzaguma nshakishe. Ariko uriya mukecuru mba mbona nawe asa nabi, ntabwo yabubura. Ngiye gukomeza yandangiye, ngiye kureba ndebe ko nabubonayo, ariko uriya mugabo agomba gupfa bitarenze umunsi. Ibi nanjye ko binteye ubwoba, sindabishyiramo ne, ariko ntacyo, yambwiye ngo nyanyagizemo gusa ubundi mbyihorere arapfa. Ariko adapfuye uriya mukecuru sha namukurikizaho, niwe nabanza. Ariko sha Yezu we, ndabona nanjye biteye ubwoba mbiswa katsimbe. Chérie, wari uteze? Meze neza. Sha, ndananiwe. Uyu munsi. Ndabibona, ariko umeze neza mu busanzwe? Ah, meze neza, usibye ko akazi kari hatari k'uyu munsi. Nta kundi nyine, ugomba kugakora. None byagenda gute se? Twabaho gute se udakora? Ni hatari. None se ko nta n'akantu kari ku meza? Noneho sinzi n'ahantu wa mukozi yagiye. Uriya mukozi nawe umaze kundambira pe, namuhize nanjye kuva nava mu kazi, wumve ko ntaramubona. Ese ni ibiki uri muri telefone? Ni utuntu nari ndi koherereza umuntu kuri WhatsApp. Turebe. Hey. Aya nako ndanashonje hagati aho. Umenye uwo nguwo ari waje. Ariko se Ive, nk'ubwo ngubwo koko wagiye igihe nagushakiye, nk'ubu koko wagiye? Mvuye guhaha. Uvuye guhaha mu gitondo? Ntabwo wari wavuye guhaha? Usanga ko naguze na bombo. Nta n'isoni. Chérie, nawe orohera undi. Zanira chérie ibyo kurya yirira. Nimba ntabihari ufate, nimba bitaraboneka ufate inanasi uyikate umuzanire abarya mu gihe uri gushaka ibyo kurya. Gira vuba kandi, iminota 2. Yego mabuja. Si wagiye wihuta? Reba ukuntu uba wigendesha. Ariko chérie, nawe uba wamukanze. Nawe ari wowe wabikora ubuse nka buriya barimo arigira ibiki koko? Shu. Sinari ngukumbura. Sha umva, nanjye ngiye kumurungira n'ubundi yaranyanze. Aho kugira ngo uriya mugore amugumane twese tumubure, n'ubundi ntacyo amariye, nta bantu aba boss bataba, nzagashaka n'ahandi apfe tumuhambe, aho kugira ngo njyewe nta soni, arifata akanyanga nkamutereta akanyanga. Iriya ngirwamugore ye nayo iramuburirire. Njye nta n'ibindiza, ntacyo nashaka n'abandi babosi, ariko ntabwo ngiye njya nkunda umuntu ngo anyange. Uzabaze, ndakurungiye shangiza Imana barabintuma, sinari bubone n'aho mbuguhera, ariko ndahabonye. Kandi ibi ntabwo mabuja biryaho, ndabizi, ntabwo ajya arya inanasi y'amahirwe. Mabuja, nayinzanye inanasi, ibiryo biraboneka mu kanya. Ngagenda mva imbere, genda. Kiriya kira rero rya njyewe urabizi ko nakunda inanasi n'ibiryo mu kanya biraba bije. Iraryoshye chérie. Shimine, reka njye kureba rero ko n'ibiryo byabonetse, mubwire agire vuba ubashe kurya. Nta kibazo, ubanguka, ndashonje pe. Chérie, ku isi sinzira, muri ibyo bigiye kuboneka. Chérie, byuka tuganire, ibiryo bigiye kuboneka. Umugabo wanjye abaye iki? Chérie, chérie, Yesu, umugabo wanjye abaye iki? Chérie, mana, mana, umugabo wanjye abaye. Ivete, Ivete, va hano hakigoryi, umbwire ikintu nkore. Byahiye, byahiye, muze murye. Bose se karyama? Umugabo wanjye umugize uteye imbere rero wamuzaniye inanasi umugabo Kandi wanjye njye umugize ntetse, ute? mabuja. Umugabo wanjye umugize ute? Njye kandi ntetse, ntasinziriye se? Chérie, mana, Bose. umugabo wanjye umugize Yewe ute? bose, yewe reka tumukangure bose. Umugabo wanjye. Bose, jyewe ndatetse, nanjye kubabwira ko bihiye, bose se arasinziriye. Amagara Miranda. Mabuja, reka nigendere ahubwo ubwo. Amagara Miranda, umugabo wanjye. Reka nyihamagare. Chérie, wakangutse? Mpamagare, ndaje mpamagare. Chérie, wakangutse? Umugabo wanjye, mana we. Chérie, wakangutse wowe? Umugabo wanjye.